Nabo tugerageza kuganira. Icya mbere, abana bo kubana cyane ku bakobwa bari gukunda abasaza kubera ko abasaza bari kurya yabo nyine batuje, nta bintu bya pressure. None rero umwana aragenda aba yishakiye amafaranga, noneho yahura n'uwo muvieux akabona arekura. Kandi abasaza, icya mbere ni ibanga tu, kuko n'aba ntabwo aba ashaka kwangiza izina ryiwe. Nawe aba ashaka kubika izina rye. Deal mwajyamo Yesu ntabwo yakuvamo. Iyi ntabwo yakuvamo, kandi urumva araguha, niba ari amafaranga arayaguha uko ushaka. Uko ushaka. Ndakeka icyo kintu ari cyo abana bagira cyane. Kandi ikindi, abana bajya ku basaza bitewe n'abasore kandi kutagira ibanga kwabo, kuko umwana arakubwira ati: "Ngewe ko kuryamana n'umusore ubu ngubu naryamana n'umusaza." Kubera iki? Kubera ko uryamana n'umusore ugasanga ejo gang yose yabimenye, za slang zabo, abantu bose uwo bahuye, kuko umusore ashobora guhagarara akakwereka ngo: "Urabona uriya mukobwa, uriya mukobwa twararyamanye." So ari kugutunga agatoki, abantu bose bari kukubona. So izina ryawe riri kugenda, uzajya kubonamo uwo muhuye wese azajya kubonamo bwa busambanyi cyangwa se ibyo mwakoranye byose. Urumva, ariko nta musaza wapfa kukuvamo. Abasaza muri make babika ibanga. Yaba babika ibanga kuko bafite impamvu nyinshi zo kubika ibanga. Ubwo se ntashobora kuribika ariko umukobwa we akamuvamo, umukobwa wamuvuyemo cyangwa aka Abakobwa buriya, nubwo mwaba muri inshuti, nta mukobwa ujya upfa kuvuga ibanga rye ku bijyanye n'ibyo bintu. Agashobora kubikubwira uri inshuti ye, ntabwo ubona yabuze aho abihera, ariko biba bigoye, ntabwo bameze nk'abasore. Abasore babishyira hanze. Abasore niba bumva ari fier, niba bumva biteye ishema, sinzi impamvu nyine bihutira kubishyira hanze cyane. Abasore bihutira kuvuga kurenza kubika ibanga. Muri make, kuri wowe iyo niyo mpamvu ubona abakobwa bihitiramo abasaza? Yeah, niyo mpamvu, kubera ko abana icya mbere bajya muri ibyo ngibyo, akenshi baba bashaka amafaranga, bashaka keya, ibintu nk'ibyo kwiyitaho, kuko babona baba bakeneye ibintu byinshi. Ibyo nibyo baba bashaka, kandi rero abo basaza barabibaha nk'uko babishaka. Nk'uko babishaka. N'abasore baba bafite plan nyinshi, ubona nawe nta kintu aba yibereho cyangwa se afite amafaranga ariko afite byinshi ari kuyapangira. Urumva bo nyine baba bashaka umuntu ubaha bakumva babaye satisfait ibyo bashakaga. Ese ubundi kuki abakobwa baba bashaka uwubaha? Eh? Bahajye babe bitonda nabo, ahubwo bakihigira, bagakoresha ubwonko bwabo. Yes, Rebecca, nongeye kuguha ikaze nanone. Abakunzi ba Impeta TV bakunsabye kenshi ko twakongera tukaganira. Hari agatopic nifuje ko tuganiraho uyu munsi. Muri iki gihe mu muryango nyarwanda haravugwa inkundo za hato na hato hagati y'abasaza n'abana b'abakobwa bakiri abajeunes, aho usanga abana b'abakobwa bivugwa ko basariye abasaza kurenza abasore bagenzi babo. Rebecca, ibi bintu bifata ute? Ubibona ute? Biterwa n'iki? Kuri njye ibyo bintu ukuntu mbibona, sinzi uburyo nabisobanuramo ahari kugira ngo byumvikane neza, ariko urebye mu busanzwe biratangaje. Nyine uburyo bimezemo muri iyi minsi ni uburyo butangaje cyane, usanga abasaza bikundira abana bato n'abana bato bakunda abasaza. Njyewe ubwo impamvu mba ntekereza ko nabo tugerageza kuganira, icya mbere, abana bo kubana cyane ku bakobwa bari gukunda abasaza kubera ko abasaza ni abantu akenshi bari abasaza baba ari abantu bakoze kera, eh? Bari kurya yabo nyine batuje, nta bintu bya pressure. None rero umwana aragenda aba yishakiye amafaranga, noneho yahura n'uwo muvieux akabona arekura. Kandi abasaza, icya mbere ni ibanga tu. Kuko ntabwo aba ashaka kwangiza izina ryiwe. Nawe aba ashaka kubika izina rye. Deal mwajyamo, Yesu ntabwo yakuvamo. Iyi ntabwo yakuvamo, kandi urumva araguha, niba ari amafaranga arayaguha uko ushaka. Uko ushaka. Ndakeka icyo kintu ari cyo abana bagira cyane. Kandi ikindi, abana bajya ku basaza bitewe n'abasore, kandi kutagira ibanga kwabo, kuko umwana arakubwira ati: "Ngewe ko kuryamana n'umusore ubu ngubu naryamana n'umusaza." Kubera iki? Kubera ko uryamana n'umusore ugasanga ejo gang yose yabimenye, za slang zabo, abantu bose uwo bahuye, kuko umusore ashobora guhagarara akakwereka urandi uriya mukobwa, uriya mukobwa twararyamanye. So ari kugutunga agatoki, abantu bose bari kukubona. So izina ryawe riri kugenda, uzajya kubonamo uwo muhuye wese azajya kubonamo bwa busambanyi cyangwa se ibyo mwakoranye byose. Urumva, ariko nta musaza wapfa kukuvamo. Abasaza muri make babika ibanga. Yaba babika ibanga kuko bafite impamvu nyinshi zo kubika ibanga. Ubwo se ntashobora kuribika, ariko umukobwa we akamuvamo, umukobwa wamuvuyemo cyangwa aka Abakobwa buriya, nubwo mwaba muri inshuti, nta mukobwa ujya upfa kuvuga ibanga rye ku bijyanye n'ibyo bintu. Agashobora kubikubwira uri inshuti ye, ntabwo ubona yabuze aho abihera, ariko biba bigoye, ntabwo bameze nk'abasore. Abasore babishyira hanze. Abasore niba bumva ari fier, niba bumva biteye ishema, sinzi impamvu nyine bihutira kubishyira hanze cyane. Abasore bihutira kuvuga kurenza kubika ibanga. Muri make, kuri wowe iyo niyo mpamvu ubona abakobwa bihitiramo abasaza? Yeah, niyo mpamvu, kubera ko abana icya mbere bajya muri ibyo ngibyo, akenshi baba bashaka amafaranga, bashaka keya, ibintu nk'ibyo, kwiyitaho, kuko babona baba bakeneye ibintu byinshi. Ibyo nibyo baba bashaka, kandi rero abo basaza barabibaha nk'uko babishaka. Nk'uko babishaka. N'abasore baba bafite plan nyinshi, ubona nawe nta kintu aba yibereho, cyangwa se afite amafaranga ariko afite byinshi ari kuyapangira. Urumva bo nyine baba bashaka umuntu ubaha, bakumva babaye satisfait ibyo bashakaga. Ese ubundi kuki abakobwa baba bashaka uwubaha? Bahajye babe bitonda nabo, ahubwo bakihigira, bagakoresha ubwonko bwabo. Abo bakobwa nabo barahari. Ntabwo twavuga ko ari abakobwa bose nyine bameze gutyo. Ntabwo ari bose pe. Ni bake bameze gutyo, ariko abenshi, hari abakobwa buriya baharanira kwigira, nakumva ko buri kimwe cyose uko runaka yumva ko yasuka, yakisiga, ari umuntu wamuhaye, we akumva ko ibyo byose yabyikorera. Buriya hari abantu banga agasuzuguro. Kuko umpaye, wabuzwa n'icyo kunsuzuguramo. Ntabwo wabura kunsuzugura. Mu Gifaransa niho bajya bavuga ngo "Qui te nourrit te conduit", uguha Yeah, agomba kukuyobora. Arakuyoborera. Yego. Muri make, we wanga agasuzuguro k'umuntu wakwiyoborera ngo ni uko yaguhaye. Cyane, nubwo yaba atamaye. Rero urumva atamaye nta burenganzira, nta n'ikintu yaba yishingikirijeho. Ariko mu gihe yaguhaye, ubona uretse ko njyewe ntanabishobora. Ntabwo nabishobora. Ntabwo wabishobora. Ntabwo nabishobora nyine kuyoborwa n'undi muntu. Ariko ibyo byose nyine biriho, hari Biriho. abameze gutyo, hari n'abakobwa bafite gahunda. N'abakobwa bafite gahunda kandi bafite icyerekezo gihamye mu buzima bwabo. Yego. Abasaza wababwira iki bayobya abana b'abakobwa, babatwaje kubaha amafaranga cyangwa se ibindi bituma babirukira?